yashinyaguriwe ku musaraba. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane, bene data bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu. Shalom, shalom. Nizeye ko mukomeje kugira ibihe byiza muri aya masengesho, kandi ko uko muri guhamagara umwami muri kurushaho kumwumva. Nk'uko mubizi, uyu munsi twiriwe turi kuvuga kuri teme cyangwa turi gusengera kuri teme iboneka mu gitabo cy'Abatesalonike ba mbere. Reka yenda nongere nyisome Abatesalonike ba mbere ibice byaho bitanu ku murongo wa 18. Ni ijambo rivuze ngo mubibaho byose muhore mushima, kuko ari by'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Wow. Ukimara kumvira ijambo uhita uvuga ko si koko ibi bintu birashoboka, ko mubibaho byose wahora ushima kuko ari by'Imana idushakaho muri Kristo Yesu. Ukabasha gushima urwaye, ukabasha gushima ufunze, ukabasha gushima ubuzima bwabishye bakumereye nabi bakwangirije gahunda zawe zose, ariko mubibaho byose nibyo birimo. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko tukiri mu isi dufasha igihe mu ntambara. Ni ukuvuga ngo mubibaho byose n'izo ntambara zirimo, ariko ngo no muri izo ntambara noneho duhore dushima, no mu bitugora duhore dushima. Ntitugashima Imana gusa kuko yatugenjereje uko twe dushaka, ahubwo twemere no gushima mu gihe yagenje uko yo ishaka, ariko ari byo biri kuyubahisha muri Kristo Yesu. Ndagira ngo nkubwire, igihe Kristo yabonaga umusaraba imbere ye, ntago byari byoroshye, byari bikomeye. Uriya musaraba wari uriho ububabare, wari uriho uburibwe, wari uriho igisebo, wari uriho gukorwa n'isoni, kumanikwa yambaye ubusa. Ibyo byose abirebye abona biratinya, ariko muri ako kanya nibyo byari bishimwa mu maso y'Imana. Kuko binyuze muri uwo musaraba, nge nawe uyu munsi turi abana b'Imana, binyuze muri uwo musaraba w'isoni twavukiye mu bise by'amaraso ye. Hari ubwo rero natwe ajya yemera ko tunyura muri ibyo bikomeye, ariko kandi kubw'inyungu z'ubwami arimo tujyanamo. Ese mwene data, byashoboka ko no mu bihe bikomeye twabasha kubaho kandi dushima? Umwanditsi yaranditse aravuga ngo bene data, mwemere yuko ari iby'ibyishimo rwose, ngo nimugubwa gitumwe n'ibibagerageza bitari bimwe, cyane cyane igihe bizabagerageza birimo bibahora izina rya Yesu. Murimo muzira ibyo mwizera, murimo muzira ko muri gukurikira umurongo Umwuka Wera yabahaye. Kubera ko abayoborwa n'Umwuka nibo bana b'Imana, niyo mpamvu uyu munsi abatayoborwa n'Umwuka bakwibaza icyo turi kwihora. Ariko twebwe tuzi neza icyo Umwuka yavuganye natwe. Kubw'ibyo twemerwe, twemera no kubabara, twemera no gusufura tuzira, kugira ngo tubashe gukurikiza ibyo Umwuka Wera yatuyoboyemo. Ndi gutekereza rero ku magambo tuganira uyu mugoroba, nibutse inkuru y'abagabo bamwe iramfasha cyane. Ni inkuru dusanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, ibice byaho 16, turahera ku murongo wa 25. Ni inkuru yongeye kunyereka ko koko tubasha gushima no mu mibabaro yacu, no mu marira yacu, no mu gahinda kacu. Turasoma iyi nkuru mu Byakozwe n'Intumwa 16. Reka duhere ku murongo wa 25. Ijambo ry'Imana riravuze ngo, oya, reka duhere hejuru ho gatoya ku murongo wa 23. Haravuze ngo, bamaze kubakubita inkoni nyinshi, babashyira mu nzu y'imbohe, bategeka umurinzi kubarinda cyane. Nawe ategetswe atyo, abajugunya mu nzu yo hagati, akomeza amaguru yabo mu mbago. Ariko mu gicuku, Pawulo na Sila barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabumva. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose ziherako zirakinguka, iminyururu yabo nayo iradohoka. Yenda tube turekeye aho ngaho. Iyi ni inkuru y'igihe Pawulo na Sila ngo bari bamaze kubakurubana mu isoko, barabatwara bitewe n'uko bari birukanye dayimoni mu mugore w'umusha. Ariko uwo mujango akaba yaranaraguraga, muri uko kuragura akinjiriza bashebuje amafaranga menshi. Ngo nuko abonye ba Pawulo, wa mwuka we wo kuragura urabyuka, ngo agenda bakurikira ahantu hose
bose atera hejuru ngo abangaba n'abantu b'Imana mubumvire barabigisha inzira y'agakiza ngo abigenje cy'iminsi myinshi Pawulo amurambiwe ngo aramuhindukira na yirukana daimoni muri we ariko Pawulo icyo kintu yarakoze cyari kigiye kubishinda muza abantu benshi uyu munsi impamvu turwanywa impamvu dutukwa nuko ubutumwa turi kubwiriza burimo bumeni inshishi mu isosi y'abandi ubutumwa turi kubwiriza burimo buragenda bwicinda muza abandi ariko mureke twemere badutuke badukorera ibyo bashaka mu gihe twirukanye daimoni mu muntu tukamwegurira ubwami bw'Imana iby'abandi bazavuga ntibitureba hanyuma ngo bamaze kumubohora amaze kurokoka amaze kubaturwa muri iyo daimoni yamuteraga kuragura ngo nibwo bashebuje abagize umujinya barabafata ubwo urumva bari abantu bakomeye ngo barabakurura mu iguriro babashyira abacamanza abacamanza nabo ngo babacira urubanza umva rero urubanza babaciri ngo bategetse ko babakubita inkoni zitari imwe zitari ebyiri zitari icumi zitari makumyabiri ni inkoni bibiri itabashije kubara kugera ubwo ivuga ngo bategeka ko babakubita inkoni nyinshi ngo barabakubita barabanoza bamaze kubanoza ntibarangirizaho noneho babohereza ku rundi rwego babohereza gufungwa babwira umutware wa gereza ngo aba bantu bafunge nawe bafashe bari barakaje uwo mugi cyane daimoni yari yabyutse yahagurutse yahagaze yari afite umujinya w'uburyo bwose ngo nawe ababonye ahitamo kubajugunya mu nzu yo hagati ni ukuvuga ngo yabashyize muri prison haute sécurité ha handi harenza habandi bose bari ngo abajugunya mu nzu yo hagati ariko abagejejemo ngo abohera amaguru yabo mu mbago ndagira ngo uyu munsi tuganire ku ijambo rivuga ngo mubibaho byose muhore mushima ndagira ngo urebe situation Paulo na Sila bari barimo ariko nyuma yo kuyibamo nyuma yo kuba muri iyo situation niki cyakurikiyeho bamaze kuba kubita inkoni umubiri wose ni imibyimba umubiri wose ni ibisebe by'inkoni batonyaguritse bashize babakubise babumvishije pe ariko nyuma yo kubumvisha nibabarekeye aho barabafashe barabafunze ubwo iby'ibitutsi byo tubyihorere ibyo kubita abazimu n'abadayimoni ibyo kubita amazina y'uburyo bwose byo tubireke kuko byabanjirije inkoni bikomeza mu nkoni bisoza n'izo nkoni babafunze bakibatuka amagambo ateye ubwoba ngo barangije rero babagejeje mu mbago mumbago ni ukuvuga ngo amaguru yawe ntibabashaga kuyabuja kuko ni nk'uwagushyira amapingu ku maguru ariko noneho imbagozo ni amapingu akoze mu biti ni nk'igiti cyangwa se urubahu bacukuyemo umwenge bacengezamo amaguru ibaze bafite icyo kintu ku maguru yenda baricaye cyangwa bararyamye sinzi uko bari bameze buzuye imibyimba nta hantu ho kwicarira nta ruhande rwo kuryamira umubiri wose watonyotse baba kubise babamaze ariko muri iyo situation unyumvira abagabo bagendanye n'Imana buzuye umwuka wera muri iyo situation ntibavuga ngo oh mana uhorera umubiri wacu mana yamasengesho tujya dusenga nyine yuzuye ubugome yuzuye inzangano yamasengesho Imana itajya yumva kuko Yesu yaratubwiye ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye ntushobora gukora isengesho rimeze gutyo ngo ubusenze mu izina rya Yesu kuko uwo munyabyaha uri mucira hiteka Kristo yaramupfiriye nibyo byago byacu nibyo byago byawe wowe ufite abantu ushaka gusengera ubacira hiteka hanyuma Paulo na Sila muri uwo mubabarungana gutyo muri ubwo buribwe bungana gutyo ntibatandukana no kuzura umwuka wera ntibatandukana n'iri jambo Paulo yiyandikiye Niri jambo Paulo yiyandikiye ubwe ngo mubibaho byose muhore mushima yarongiye yarandika ngo mwishime iteka ndagira ngo nkubwire no mu buribwe bukomeye hahandi udafite icyo ukomesha amashyi kuko intoki bazi kubise bazimaze ikibuno ntubasha kwicara bagi kubise bagitoheje imbavu impande bari babakubise pe ujye utinya ahantu bibiliya ivuze ngo babakubita inkoni nyinshi kuko abantu twe turakabya ariko bibiliya ntagije kabye hanyuma ngo bari muri iyo situation rero aho nta bwinyagamburiro umva ikintu bakoze
ngo barasenze ngo bamaze gusenga umwuka w'Imana bazaho batangira kuramya bibiliya ikinyarwanda ibyita kuririmba ariko mu cyongereza bakoresha ijambo praise mu gifaransa ndumva bakoresha ijambo louer batangira kuzamura de louange batangira kuzamura indirimbo z'amashimwe za ndirimbo haleluya zigenda zikanyeganyeza intebe y'Imana icyubahiro cy'Imana kikamanuka muri ako gahinda muri ako kababaro muri ubwo buribwe havuyemo kuramya no guhimbaza Imana gutuma kubaho kw'Imana kumanuka ntago ari bya bindi turirimba tubyina kuko bacuranze oya bari bafite indirimbo z'amashimwe zirimo zisohoka mu mitima ishima koko haleluya hari igihe batera indirimbo kumvura ryohewe nawe ukagendera mu karirimba ariko nta shimwe riri kuva mu ndiba y'umutima ndagira ngo nkubwire ngo muri ubwo buribwe bungana gutyo bari bafite umutima ushima ku buryo bibiliya iratubwiye ngo bazamuye indirimbo bararirimba birenga cya cyumba cyo hagati babafungiyemo yanzu yo hagati babafungiyemo birasohoka bijya mu zindi mbohe imbohe nazo zifatwa n'uwo mwuka ziraramya ariko ako kanya hamanutse imbaraga z'Imana zimanuwe nuko habayeho kuramya kumanura icyubahiro cy'Imana mwene data ndimo ndakwifuriza kugira ngo umubabaro wose waba urimo wige guhora womatanye no kubaha Imana no kuyisenga no kuyiramya n'amashimwe kuko Imana ngo itura hagati y'amashimwe y'abana bayo bene data ngo bazamuye indirimbo baramya Imana uko kuramya kwabo kuri authentique uko kuramya kwabo kutarimo izindi ndamu uko kuramya kwabo kurimo gusiga byose kugira ngo bomatane na Kristo uko kuramya kwabo kurimo umutima umenetse kandi kuramya guturutse koko mu mutima wuzuye amashimwe nguko guhimbaza Imana nguko kwishimira mu mwami Imana kwamanuye icyubahiro cy'Imana bene data birakenewe ko mu gihe turi mu bibazo mu gihe turi mu mibabaro mu gihe turi mu bihe by'akaga tubasha kubona imbaraga ziramye Imana tukabasha gukomeza kugira imitima ishima uyu mugoroba isengesho ryanjye riravuga ngo Mana nyibutsa ibyo wakoze nyibutsa aho twanyuranye ongera unyibutse impamvu zo kugushima ongera unyibutse Mana nubwo bimeze bityo nubwo umubiri wose wuzuye imibyimba ariko ngera unyibutse data we ongera umpa impamvu yo kukuramya data ongera umpa impamvu yo kuzamura icyubahiro cyawe data kandi uhu mutima wanjye kubasha kuramya bigeze ku rugero rushyitse ku buryo icyubahiro cyawe kimanuka muri situation ndimo haleluya bene data iyi situation turimo dukeneye kuyibonamo icyubahiro cy'Imana ariko se ko tumeze nk'abari kwandika amaganya ya Yeremiya kwa ganya yatwishe turi muri buse turabigenza gute mana ndabigirante mana subu nibanyirukana mana subu oya icyo ngicyo kizahagarika icyubahiro cy'Imana ariko rekeraho kureba ubunini bw'ikibazo tangira urebe ubunini bw'Imana izagusohora muri icyo kibazo bene data nkundi ijambo riri muri Matayi bice 23 aho ijambo rivuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe haleluya uyu munsi mwene data tumeze nk'abari kunyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ndababwiza ukuri ko benshi turi kukibona imbere yacu ntituranakigeramo ntituranakinyuramo turi kukibona gusa imbere yacu bamwe tuzi ko bazatwirukana ku kazi abandi badusezeranije ko nitutikingiza bazatwambura abana nitutabakingiza bazabatwara ariko nubwo tubona icyo gikombe cy'igicucu cy'urupfu imbere yacu ntago dukwiye no gutinya kukinyuramo kuko ari kumwe natwe haleluya reka mbabwire ngo dufite Imana igitunyuza mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu nkunda uburyo iri jambo rivuga ngo ni ukunyuramo ntago ari ukujya guturamo iki gikombe cy'igicucu cy'urupfu kituri imbere tuzakinyuramo tugenda twambuka ntago tugiye gukambika mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ngo inkimbo y'Imana n'inkoni y'Imana nibyo bituri imbere nibyo bituri inyuma nibyo twishingiye kirije niki uyu munsi cyatubuza gushima niki uyu munsi cyatubuza gushima bene data akenshi iyo tugeze mu bihe bikomeye bisa naho satani
atwibagije ibindi bihe byiza byose twanyuranyemo n'Imana. Ariko ndagira ngo nkubwire ikintu cyatumye Dawidi yica Goliyati, nuko yibutse uburyo yabanye n'Imana mu ishyamba aho yari iherereye, aho nta wamubonaga arwana n'amadubu, aho nta wamubonaga ashikuza abana b'intama mu bijigo by'intare. Ubuse wibagiwe amadubu warwanye nayo kandi ukayatsindaho ugakomeza urugendo? Ubuse wibagiwe abana b'intama washikuje mu bijigo by'intare? Mu buzima bwawe intambara zose warwanye Uwiteka guhagarikiye, uyu Goliyati utakebwe ni ugukanze? Goliyati utakebwe ni ugukanze ngo nuko afite akanwa gatuka Imana, ngo nuko yuzuye akanwa, afite akanwa kuzuye amagambo yo gutuka Imana? Oya, wikuka umutima, ahubwo ibuka izo ntare, ibuka izo ngunzu, ibuka ibyo byose wahuye nabyo bigutere kuzamurira Imana yawe icyubahiro. Uyibwire uti, Mwami wanjye, ibyo wakoze buriya n'uyu munsi turacyari kumwe, ntago ujye uhinduka. Kandi umwanditsi we yaravuze ngo naho napfa nzapfa nkiyiringiye. Haleluya. Nkunda umugabo witwa Stefano, ni unyibutsa ijambo rivuga ngo n'urupfu rw'abakiranutse n'urw'agaciro mu maso y'Uwiteka. Uzi ukuntu byamugendekeye? Baramufashe bamutera amabuye, bazi ko barimo bamushinyagurira. Ariko Stefano aho gutaka avuga torororo ndapfuye, aho gutaka avuga ati ye baba muramvunye, ye baba muramugaje, reka da. Stefano atera hejuru muri wa mwuka wera yari yuzuye, aravuga ati donda bonye, mbonye ijuru rikinguka, mbonye intebe n'uyicayeho, mbonye umwana w'intama hagurutse. Haleluya. Stefano yatangiye kubona protokoli ije kumwakira. Niyo mpamvu uyu munsi ndagira ngo nkwinginge mu izina rya Yesu, kura amaso ku bibazo, hanga amaso, Imana iri kumwe nawe muri ibyo bibazo. Uzura amashimwe, uzura indirimbo. Ndagira ngo tugaruke dusoza kuri iki gice tumaze gusoma cyo mu byakozwe n'intumwa 16. Dusoza ndagira ngo dusubire kandi ku murongo wa 28, ku murongo wa 26. Haravuze ngo reka mpere 25 nanone, ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga baririmbira Imana, izindi mbohe zirabumva. Uwo mwanya bagihimbaza, uwo mwanya birengagije imibabaro barimo, uwo mwanya birengagije ibyo ngibyo bibarenze. Haleluya, haleluya. Uwo mwanya bakitangira kuririmba, uwo mwanya bakinjira mu mavuta y'amashimwe, uwo mwanya bagikura amaso ku mibyimba yuzuye inko imibiri yabo, uwo mwanya bakirengagiza ibikomere batewe n'inkoni, uwo mwanya bagikura amaso ku mbago amaguru yabo abohewemo, uwo mwanya bakizamura umutima ushima mu bihe by'akaga kabo, uwo mwanya icyubahiro cy'Imana kiramanuka. Bibiliya iratubwiye ku murongo wa 26, uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose zihera ko zirakinguka, iminyururu ya bose iradohoka. Ngizi imbaraga ziri mu mashimwe yo mu bihe by'akaga. Nta nubwo hadohotse ya minyururu ya Pawulo na Sila, ahubwo hadohotse iminyururu ya bose. Ndagira ngo nkwifurize wowe mwene data turi kumwe muri aya masengesho, uzura umwuka wo kuramya, uzura umwuka wo gushima, uzura ibihe by'amashimwe muri ibi bihimbagozi turi ku maguru, urebe ngo iminyururu iradohoka kuri bose, abo duhuje ibibazo, abo turi mu ntambara imwe. Uyu munsi wababera umugisha. Uwo mwanya iminyururu iradohoka, uwo mwanya bari bari mu bwihebe barabohoka, uwo mwanya bari bahuye n'igihanda bwihebe, abari bageze mu isayo gahinda gasaze, uwo mwanya bo byari bishobeye, uwo mwanya bari batangiye kudohoka, uwo mwanya bari batangiye kuvuga ngo nta kundi byagenda, abo nabo barabohoka. Kuko Pawulo na Sila, nkuko jyewe nawe, nkuko mwene data ahuri nanjye ahondi, dushobora gufata icyemezo cyo kongera kwinjira muri twebwe tukishakamo umutima ushima. Mwene data, ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi biri kumwe natwe. Nubwo tubona bisa naho bidukomereye, ariko nta gihabera b'Imana mu isi nzima batigeze bakomererwa,
ariko mu gukomererwa kwabo niho uwo mwanya Imana yigaragazaga, mu gukomererwa kwabo niho ubundi bugingo bwinshi bwavukiraga. Uyu munsi ndifuza kugukomeza mwene data, nkubwira ngo nubwo bimeze bityo mu ruhande rwacu turi kumwe n'Imana ikomeye. Nkunda amagambo Yosuwa na Karebu bavuze ubwo bavaga gutata, niyo magambo nshaka gusorezaho ngo abandi batasi 10 bazana inkuru y'incamugongo. Ariko Yosuwa na Karebu baravuga ngo niba Uwiteka twishimira ngo icyo gihugu kiza zakiduha, ngo kandi abo banaki mwabonye ngo tuzabarya nk'imitsima. Haleluya! Mu gihe abandi babonaga uburebure bw'abanaki, abandi bakibonera ubunini bw'abanaki, abantu bafite amaso y'umwuka, Yosuwa na Karebu bafite ayandi marinete bareberamo, bo barimo bibonera ubunini bw'imitsima bagiye kurya. Uko ikigeragezo kirushaho kuba kinini, ni ko umutsi mugiye kurya urushaho kuba munini mu maso y'Imana. Uyu munsi dushobora kuba turi kureba gusa ibi bituri imbere, ariko ndakubwiza ukuri, muzareba ukuntu ibi bintu itorero rizabisohokamo benshi bejejwe, benshi bakijijwe, benshi bamenye amasega yaje muri ryo, benshi Babuloni bamaze kubona ko ariyo binjiyemo, benshi babonye uburyarya bw'abafarisayo, kandi bizarangira Kristo yihesha icyubahiro yongera gushyira umugeni we ku ruhande, yongera gushyira abo yahamagaye ku ruhande, kugira ngo abarage ubugingo twahamagariwe, kugira ngo abarage gakondo turimo tujyamo. Ijambo rirambwira muri Yesaya 49 umurongo ntago nkwibuka neza, ariko iryo jambo riravuga ngo kuba umugaragu wanjye ukangarurira Yakobo ngo ibyo ntago bihagije, ngo ahubwo nzagutanga nkugira isezerano ry'abantu, ngo kugira ngo ungarurire Yakobo, ngo utume baragwa gakondo yabo yabaye umwirare. Birashoboka ko uburyo Imana igiye gutuma tugarura abantu kugira ngo baragwe gakondo ari mu mbaraga igiye kutwambika mu bihe bikomeye, abantu bakabona ko burya ryatorero rihamya mu bihe bikomeye riracyahari, ariko nta zindi nyungu zindi zaturutira kubona abantu bongera kugaruka kuri gakondo, bakibuka gakondo yabo yabaye umwirare. Imana ibahe umugisha. Ndabifuriza kuzura umutima wo kuramya muri ibi bihe tugezemo. Si ibihe byo kuganya, ntago ari ibihe byo kurira, ntago ari ibihe byo kwiheba, ahubwo ibi bimeze nk'ibihe umugore abafashwe n'igise. Amatsiko ye ntago aba ari kumubabara afite, amatsiko ye aba ari ku mwana ategereje amezi 9. Amasezerano yacu bene data arimo aravuka. Uyu munsi ndagira ngo nkubwire, Kristo twavugaga tubona asa n'uturi kure, uyu munsi turi kumubona dusatiraje kudutwara. Iki ni igihe cyo kugira ngo umugeni yirimbishe, kandi iyo umugeni yirimbisha utundi tubazo two ku ruhande ntagatwitaho. Icyo ategereje we ni umukwe, focus ye iri ku mukwe, amwereka urukundo, arushaho kumubwira uko amukunda, arushaho kumushimira ko yamukunze, akamutoranya mu bandi bakobwa bose bari baraho. None uyu munsi akaba arimo yitegura kuza kumujyana. Ndakwinginze kura amaso ku bibazo, hanga amaso Kristo uri kumwe nawe muri byo. Kandi icyo nsenga muri uyu mugoroba nsaba, ni ukugira ngo twese hamwe Imana itumanuriremo umwuka wo kuramya, itumanuriremo wa mutima wari muri Kristo Yesu, iduhe umutima ubasha gushima nubwo tugeze mu bihe bimeze bitya. Reka yongere ireme muri wowe impamvu yo kuyishima, kuko impamvu zirahari, impamvu zirahari, ahubwo emerere Imana ireme muri wowe impamvu yo kuyishima. Umwami Yesu aduhana umugisha. Murakoze, mugire ibihe byiza, kandi mukomeze kumva Imana muri ibi bihe by'amasengesho turimo. Shalom, shalom. Aherutse kunsura.